Umukino ntabwo ari woroshye kuko mwabibonye twatsinze hakiri kare ariko ekipe nabo bakinaga bashyira imbaraga kugira ngo babashe kwishyura ariko natwe kugira ngo tubone atatu twagombaga gushyira imbaraga match mu by'ukuri ntabwo ari yoroshye ariko turashima Imana ko yaduhaye amanota atatu kuri munsi. Ni groupe ubona gute bagenzi bawe? Ni groupe nziza, ni groupe ikirimo abana batoya, ni groupe imenyeranye, navuga yuko hari icyizere cy'ejo hazaza. Micho, hari hashize igihe mukura ikurambagiza finalement muri retour nibwo dire ibashije kujyamo ibashije gucamo kuki byatinze kugera hari. Navuga ko twavuganye imbere ariko hari indofre nari mfite nari navuganye na ekipe itari yo mu Rwanda dusinyana na kontra ariko haza kuzamo ikibazo kimwe sinabasha kugenda. Nyuma yaho nibwo mukura twongeye kuvugana turumvikana basha kubasinyira amezi ane kugira ngo sezirangire. Justin, ni iki twakwitega kuri wowe muri iyi mikino isigaye n'igikombe cy'amahoro muri rusange? Ni ugufasha ekipe, ni ugufasha ekipe tugashyira hamwe. Nibaza ko umuntu wese aba yifuza gukora ibyiza, nanjye rero nicyo ngomba gukora, nifuza gufasha ekipe, nanjye ubwanjye bitanye nkagira ibyo nerekana kugira ngo performance yanjye igume iri hejuru. Ese nyuma yaho utubwiye ko wasinya amezi agera kuri ane, birashoboka ko na sezi itaha ubonye bigenze neza ibiganiro hagati yawe na Mukura wakomeza muri Mukura cyangwa? Umuntu aba yifuza guhora kuri top, navuga ko mukorana ikipe nziza bizaterwa n'uko iki gihe bizaba bihagaze. Sinavuga ngo nshobora kujya ahandi cyangwa sinzagumamo, ibyo byose umuntu azabireba sezo irangiye bitewe n'uko narangiye. Abakunzi ba Mukura ni uwuhe butumwa wabaha? Ni ukuguma gushyigikira ikipe yabo, barabyerekanye kuri match zishize, bwari ubwa mbere nyine Butare abafana bari benshi kandi baradushyigikiye. Cyane abasaba ni ukuguma muri iyo mood bakadushyigikira, bivuze ko isezo zajya kurangira tumeze neza kurusha ubu ngubu.